Je kwa chida telefone shanu zihuse inkwa kuziziri ho muri tayari mbatemo. Ibazo by'uyu munsi biroroshye cyane duhamagare kuri 07788234993. Twinjiye muri Cash Cash and Bless Me. Umuntu wa mbere tayari ndabona arimo Isibo FM low. Hello. Hello. Yes, yes. Umeze gute vandi? Tumeze neza muvandi. Umeze gute? Mimi ndi uko fresh kandi kumva muri mu bicu hejuru. Yego, twe niko duhora ikintu cyitwa ikiganiro album gihora kiri mu bicu. Eh, muri uko fresh kabisa. Ah, turi ju, turi ju. Hanyu muri tayari twinjire twitsindira ku mafaranga muri Cash Cash and Bless Me. Eh, ndabona ni Fabio ari naje muvugana. Fabri? Wakwita nde baba? Uwiragiye Fabiola. Nikoze witwa Fabiola. Wewe Fabiola. Uri tayari yuko tugutama gitano Fabio. Ntoneze ko mfite ibifaranga byinshi mwanditse nkasuhuza umuntu. Mwakurasetsa muzuzi. Eh, hari umuntu uri Quebec muri Canada. Quebec hehe muri Canada. Munsi mwiza. Canada. Uri Canada. Thank you, Boku. Okay, okay. Thank you, Boku. Was it right? Bless me, Isibo FM. Hello. Hello. Yes. Jean de Diane, twihuse cyane uri tayari ko ngutamo gitano kubaza akabazo koroshye. Jean de Di. Yewe Jean de Di. Banza na ya dukwepye tu. Ah, yego muzaza kaduhabutse. Yego witinya. Isibo FM. Yes, bakwita nduherereye. Banyita Samuel ni Muhanga. Samuel uherereye Muhanga. Uri tayari mubaze ikibazo cya mbere? Yesa. Urubuga rwitwa Facebook uraruzi sibyo? Ngira ngo waranarukoresheje wowe cyangwa uranarukoresha. Cyane. Aha. Buriya urubuga rwa Facebook rwatangiye ryari? Akose umusa ntacyo basi urakoze. Yes, bakwita duherereyehe? Karame kabiri. Umeze bitari? Ehe, ni sawa cyane. Baravugana na Batista ndishyonye. Batista umukunzi wacu cyane. Twizamukire kuri gitanu. Narebi kabisa ndi tayari. Uzi filme ya kera na n'isaha abantu bakireba yitwa Titanic? Nikoze, uravuze ngo nta filme ya Titanic uzi? Za Titanic zo ndazizi. None, urazizi? Ega ni imwe. So ni ukuvuga ngo ugiye kumbwira. Urabona iyo abantu bari gushutinga video yaba iy'indirimbo yaba iya filme siko bimeze? Ugiye kumbwira umuntu wayiyoboye, umu director wayoboye filme ya Titanic. Director wayiyoboye. Yego, yitwa nde? Cyo nabahubeshye kabisa. Nta kibazo baba, urakoze. Hello. Yes, mbwiriwe neza. Bakwita nduherereyehe? Inde? Baba, kunuva nta network ufite koko. Ngo? Hello. Ego, Wishema. Wishema, okay. Wishema uherereyehe? Aho bita Mukirizo. Mukirizo? Ahangaha Mukirizo nizere ko mumeze neza. Tumeze neza cyane. Sawa, twihuse nkubaze akabazo koroshye. Yego. Hari igihe tujya tuvuga ngo kuri website ngo mugende muturebe ngo kuri www akadomo buri iriya www isobanuye iki? Ngo wiyi yumva. World Wide Web. Definitely. Big time. Kabisa. Congratulations my guy. Nimero yawe ni kangahe? Munyandikira iyo nimero. 0 7 8. Yego. Genda gato. Musaza gitana aragitsindiye wowe. 0 7 8. 43. 43. Ni 45. Sorry. 45. Komeza. 34. 34. Yego.
94 8 reka nyisubire mumbwire kari yo 0784 53 yego 49 yego 48 94 94 ni ihera okay amazina baro yo ninde 94 rete gato reka nongere nyisubiremo reka nyisubiremo wumve 0784 halo itatokane 0784 itatokane itatokane 94 94 umunani umunani nekaga isha nago zuzuye bwa nago zuzuye baba tubwire nyine abaneza tutaza kwibesha umunani nyine uhera umunani ni uhera ongera uyisubiremo 0784 43 43 vuga nakubwire bana 94 94 umunani ziruzuye se walayi ziko ambwiye imibare umunani sha baba ubwo nyine simbizi rero gitaro utakifuza muri mugoroba gusa twakabaye tugendana ku murongo umwe ukavugana imyaho zawe neza imibare icumi reka ngo umuntu aze kwibwira adufashe sawa nadufashe halo yego 0784 45 34 umunani ko zituzuye 0784 53 48 harabura indi mibare ibiri harabura imibare ibiri kandi bisubiremo 0784 45 34 94 umunani no 94 ntayo wambwiraga amazina ariho ni ayahe Tamari ok urakoze cyane kabisa felicitation ibaze ko gitano kiragiye baba kitubijije ibyo yaziguye izi bo FM alone halo yego rat bite ni byiza bakwita duherereye he ugira neza uvuze alo ama wii bakwita ndeshere wanjye tunyarutse ugira neza Sofia merereye Rwamagana igira neza Sofia Sofia njye kubaza akabazo koroshye nawe wagatsinda sibyo ugiye kumbwira iriya mirya y'inanga cyangwa se icyo twita strings mu ruzungu buriya ni ingahe ufite amasegonda make itanu urakoze kugerageza ikibazo cya nyuma isibo FM yes mwiriwe neza yego bakwita duherereye he Cedric Mireille Nyamata njye kubaza akabazo koroshye cyane cyoroshye cyane gitanu nawe tugitandukana yego aha buriya hari amabara mugiye kumbwira amabara atatu yego imana ya amabara ariko y'ingenzi ya amabara udashobora nyine kubura mu mwambaro igihe cyose ugiye kwambara yego ayo mabara yibanze ni ayahe umukara umweru umutuku urakoze kugerageza thank you nayahe mabara yibanze yije kwambara umwenda cyangwa se isakoshi ikintu icyo ari cyo cyose waba ugiye gukaringa cyangwa se waba ugiye kwambara nayahe mabara yibanze udashobora kubura mu mwambaro cyangwa se mu kintu icyo ari cyo cyose waba ufashe baga yaba ari inkweto yaba ari umwambaro wambaye harimo umuhondo harimo ubururu ndetse n'umutuku ni uwuhe mwaka Facebook yabaye founded cyangwa se ni mu mwaka wa 2004
umwaka Facebook yamenyekanyemo abantu bayimenyemo ni 2024 ikindi nabajije ngo iriya mirya y'inanga cyangwa se imirya ya guitar ningahe uwagerageje yavuze ko ari 5 ariko buri iriya mirya y'inanga ni 6 iyo turi kuvuga website runaka tukavuga ngo ni wawawa akadomo cyangwa se ni wa3 akadomo bla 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 buriya ziriya wa3 ziba zishatse kumenyesha iki zisobanura world wide web halo yego wiriwe neza Mire wakwita nduherereye he? Nitwa Murenzi ndi ukuri. Murenzi akabazo koroshye cyane. Urabona bya bibiriti bya kera byabaga biriho akanyamaswa kitwa kangaru. Yego. Aha. Burya kangaru ituruka mu cyigihugu. Kangaru ituruka muri Italiyani. Urakoze cyane. Kangaroo buri ituruka muri Australia. Hari kindi twabajije ninde wa directinze iriya filme cyangwa se movie ya Titanic cyangwa se Titanic yitwa James Cameron.